Yesa. Yes, ubungubu muri kuri 51 TV banyita Mr. Lucky cyangwa se Bikoko Music mu izina ry'ubunyamakuru nikwa Eshomi ndakwika cyane ndimanukira baranzi cyane merutse kubaza ni umustari witwa Mr. Lucky aho twashootingaga video yigwe y'indirimbo muraza kubibona cyane arakurikirana n'utundi video twinshi kuri YouTube channel ikwa 51 TV kugira wigereho cyane byihuse wakandika ama 51 TV filimi mimi ushobora kwita ubibona cyane byihuse ngenda kwika ndimanukira baranzi uyu munsi nabaza ni icyamamare cyitwa Sibinya bakwita bamwita Simbinyara muramubona cyane aratwika araniyenza ariko ararenze muramubona muramuzi mu makomedi menshi cyane hari komedi yitwa kuguriza umuntu ukamwishyuza nakwishyure ari yitwa nyinshi cyane arimo hari na filimi yitwa Mimi sha uyu musore wacu kabisa hari na filimi yitwa Urugo rubiyenda gusohokamo hari nyitwa Amasazi yenda kubazana gakomedi kitwa Amasazi araga komedi kitwa Amasazi mukanyenda je nakubita interview yako arakababwira neza cyane muraza kukumva muraryoherwa muri bube abastari muri bwumve uburyo mukurikirana umustari wanyu cyane cyane Mr. Lucky na Simbinyara mu minsi micyanda waza kuba kubita uwitwa Mitsutsu Sabi na bijeyije murabazi barimo gutwika kuri YouTube nibo bantu nibyo byamamare biri kose nyuma yabwo tuzabazanira icyamamare mu muziki nyarwanda bamwita Bruce Melody akurikirana n'uwitwa Element bose tuzabazanira kuri 51 TV turabatwikira ibintu byose turabikora gatanu kuri gatanu turabatwikira cyane nyarukira kuri 51 TV wandikemo 51 TV filimi mimi urahita umenya neza amakuru yacu y'ibyamamare amakuru y'abastara amakuru yo hanze amakuru yiriwe ubu ngubu reka umustari wanyu Simbinyara arimo gushaka kunyesha katari buvuge kandi ntabwo namwemerera noneho reka tumukubite umwanya atugezeho ijambo ry'umunsi yaduteguriye niyo yukaba utuntu tubiri hanyuma akadusetsa tukumva ko twishimye cyane ariyenza cyane muramuzi arimo arambwira ngo no mind ntabwo mbasha gutwika Simbinyara umwanya ni uwawe kwagiye